kuba hari abantu bakoresha iyo foto ndetse namwe ubwanyu mwaje munyereka iyo foto numva mbabaye umutima wanjye nkumva mfite agahinda ntago mpakana yuko jenoside itabaye sinahakana yuko abantu batisha abandi ariko noneho iyi foto yanjye irambeshyira wambazaga iby'iyo foto nkakumva nk'umushinyaguzi bansaba kutazongera kugaruka mu nteko ariko ntibampagurukije narakomeje ndambara birarangira twongeye gusubira mu nteko ntabwo nongeye kwambara navuye gutyo kuba ku ntebe y'ubunyangamugayo niyo na n'ubu ngubu iyo foto yanjye mubona ihora ivugwa ku rwibutso rwa gisozi I Kigali bavise iyo foto ko iri ku rwibutso umwana wacu w'imfura yagiye yo kwireba arazatubwira ati ni papa uhari nyine byatubabaje bidutera agahinda ariko turatuza nyine kuko nta bushobozi twari dufite twaratuje nyine tubifata gutyo nta muri gacaca nta bandi bantu baje ahangaha yari inyangamugayo n'ubusanzwe nje kubaha ikaze nshuti bakunze umavu TV online nizere ko mukomeje kugira ibe byiza cyane mu mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi tubashimira ko mwamaje kubaha inshuti zacu inshuti z'akadasohoka mukabitugaragaza mukora subscribe kuri YouTube channel yacu turabashimira cyane kandi ibyo mukora rwose tubiha agaciro nubwo butera nkunga cyangwa se nubwo bufasha mwadukoreye bwo kugira ngo tumenye abantu badukurikira nabyo tubiha agaciro cyane kuri iyi nshuro rero turi mu karere ka Muhanga hanyuma twagiye gusura umusaza tugira ngo tuganire wasuhuza abadukurikiye muri kano kanya turasuhuje inshuti bavandimwe kandi turabakiriye namwe banyamakuru mwaje kudusura mwatugendereye Imana ishimwe cyane kandi bahumugisha muze nagira ngo tuganire cyane cyane ku makuru akunze kuvugwa n'abantu ariko ntibayashyire hanze cyane cyane iyo babonye ifoto igaragara ahantu ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi yaba hari ya ku gisozi ku rwibutso rwa Kigali iyo urebye hari ifoto uhasanga y'umusaza ufashe umuhoro iyo foto hari icyo muyiziho mu by'ukuri iyo foto ndumva mumaze kuyinyereka nasanze ari yanjye ariko kandi iyo foto hari icyo ari uko tuyizi mbese nagira ngo abari byo ugumaje uvuga hari umuntu hari abandi bantu baba baranyiritse iyo foto bavuga ko bayikuye ku gisozi murakoze hanyuma isa nk'uyitubwira aho wayifotowe ryari bigaragara ko ufite umuhoro kandi iyo bayigaragaza bagaragaza ko ari Interahamwe wari Interahamwe muri 94 muri jenoside yakorewe abatutsi igihe yabaga mu by'ukuri ntabwo nigeze mba Interahamwe ikindi kandi sinigeze mba n'umusirikare yewe sinigeze mba n'umutegetsi igihe bavugaga abategetsi ntabwo nigeze mba n'umutegetsi yewe yaba n'umuyobozi w'umudugudu ibyo aribyo byose navuye ahangaha muri 94 duhunze kimwe n'abandi bantu amasasu tugenda aho dukambitse uri bugufi akanyaruka akagira nk'imuhira agafata icyo kurya kugira ngo arengere umuryango we ubwo narengeze ahantu hariya igatenzi ari nk'inkambi igeze duhunga nibuka yuko nasize imyaka imuhira ubwo hari ku nshuro ya gatatu
ngenda ngaruka ngenda mbageza hutu ibintu nongera ngaruka ubwo ngubwo rero nageze ahantu mu cyakabiri ngeze ahantu mu cyakabiri mahurira masanga umusirikare musirikare waru hagati y'imbunda asa n'uri ku mutekano muri icyo gihe nkaho na tambutse ngo ndenganye nkomeze ngende musirikare arampagarika witewe n'imodoka zari ziturutse ku ruhande rwanjye rw'iburyo sasa niziturutse igitarama ziza mu cyakabiri imodoka zatangiye guparika imwe iparika ibumoso bwanjye izindi ziparika imbere yanjye ibutyo imwe iparika iburyo izindi ziparika ibumoso imbere yanjye noneho rero iyi iparitse iburyo hasohotse mwe abasirikari bambaye imyenda yamakake yamakostimu yamakake icyo gihe hari fari hari exfari hakaba na aperi zari ngabo zari ziri kubohoza igihugu ibyo ngibyo ntabwo nashobora kubisobanura ntabwo wigeze umenya abo bari bo oya twakomeje nabonye ari abasirikare ndetse bari bafite bambaye n'ingofero sa gisirikare n'imyenda n'uwo nguwo wari umpagaritse bo turakomeje noneho rero basohoka mu modoka aho ngaho basohotse mu modoka y'iburyo basohoka mu modoka barambaza bati musaza bite byawe nari mpagatiye umufuka n'ideyi umufuka wari uwo gusukamo imyaka ihuye kuko nari nzi ko nayisize ihari ideye yari ryo guhambira idahuye isharitse noneho rero ntimvuye mu nkambi nkaba ngiye hepfo aha ngaha mu rugo iwanjye sugiye kwenda ikintu ngiye kureba imyaka yo gutunga ntabwo inzarira baga ngiye kureba imyaka nuko ubwo ngubwo bati none se aho ngaho mu mufuka wawe harimo iki aya madeyi yawe harimo iki babwira nti nta kintu kirimo bateye ngaho hambura tuye ko nta kiri ikintu imwe nari nibagiwe harimo umuhoro noneho rero bati hambura turebe ndahambura bivuze guhambura ni muri bako harimo umuhoro nta kindi kintu kirimo rwose noneho bati ni zanwa umuhoro kakuzana na bya ya mifuka yanjye batuya sanu umuhoro gusa nzana umuhoro aho nani mbyegetse ndagaruka ndongera mpagarara hahandi nari mpagaze umuhoro ndawufata bati fata muhoro neza ndawufata mu kuboko kw'ibumoso hanyuma ahagana mu mugi ariko hafi y'ikirindi muhoro ndawufata ubwo natangiye kugira ubwoba kanjye karambereye nyine uyu muhoro urantima simbizi cyangwa se simbizi urwanjye rwageze noneho rero bati uyu muhoro urava hehe n'umuhoro ntinababwiye yuko ngiye kuza n'ibyo kurya mu rugo bati noneho se uyu muhoro umfasha gusenya udukwi cyane cyane inkwi igihe cyo guteka dushaka kugira ngo tubeho bati noneho rero hagarara neza hagarara ibintu byenda gusa n'imbangarara ndeba ndahindukira nsa n'ureba ahantu ibumoso batihindukira ndahindukira
batengera ugaruka ndongera ndagaruka batireba hepfo ndongera ndeba hepfo batigaruka batu urebe hano ndagaruka sanu bareba ibumoso bwanje sanu bareba ibumoso bwanje noneho rero uko byaje kugenda barambwiye bati fata umuhoro neza nese gute bati fata umuhoro kukirinde kandi ufatishe ukuboko kw'iburyo noneho nkukura mu kuboko kw'imoso ujyana mu kuboko kw'iburyo bati zamura umuhoro buhoro buhoro ujyane hejuru nugeza hejuru umanure buhoro buhoro nzamura umuhoro buhoro buhoro ngeza hejuru maze kugeza hejuru ndongera ndawumanura buhoro buhoro ugejeje aharinganiye nuko kwanjye nya mba namaze gututubikana ibyuya byandenze uguhinda umushyitsi rwose nubwo wabwishi cyane noneho bati humuramuze ndetse ndaniruhutsa cyane ku buryo nashatse no kwicara nshatse kwicara bati humuramuze batese kugize ubwoba ntiyewe ntindumva mfite ubwoba bateze bati ko wabize ibyuya nuko mfata agatambaro ndihanagura s'agatambaro akagofero kanjye niko ndihanagusha mu maso ndihanagura maze kwihanagura bati humura bati noneho rero ngaho genda ujye aho wari ugiye noya nirekangende nsanga abandi igatenze batoya ati mose imyaka yari yakuzanye urayitwaye ndagaruka noneho rero bati genda ujye muhira tubwiye ko ari hafi natwe turakureba humura ntacyo ndaza ndakata ndaza noneho ushobora kumbaza uti iyi foto wayibonye ute birumvikana noneho rero cyangwa se nabwiwe n'iki ko ifoto yanjye iri ku gisozi noneho mu gihe cyo guhindura rero nsa n'ushatse gutaha niboneye umugabo wari uhagatiye za kamera imwe iburyo mu rugo rw'iburyo iyindi mu rutugu rw'ibumoso afite ni pareyi twakwita pareyi isempure cyangwa se nayo ari kamera simbizi ayifite mu ntoki noneho rero igihe cya gacaca cy'inyangamugabo nabaye umwe mu batorewe ubunyangamugayo nicara ku ntebe y'inyangamugayo muri gacaca mu ikusanyamakuru bagendaga bavuga buri muntu mpese uba uziho ikintu uba azi ikintu akisobanura haza kuza umuntu ngo wari wagiye ngo yaturutse i Kigali aravuga ati byaribyo byose muri mwebwe mwanyangamugayo mwe aha harimo umugabo ufite ifoto ye ku gisozi kandi ari inyangamugayo muri gacaca yacu bati yese nindi asa n'ushaka ku bibibinga kawe na ngo azabivuge rwihishwa haza undi ati nyamara nanjye naramubonye bati hey ubwo wamubonye se nindi ubwo mwamubonye mubaye babiri wamubonye nindi bati ripolinari hitimana abenshi bari banziho aka kazina ngo ni kaguru bitewe nuko imana yandemye nshumbagira bavuze ati ni polinari kaguru bati ese apolinari iyo foto urayizi ntunukuri ntabwo nyizi
ese kuwumva ari yawe urabivugaho iki tahibwa iki se nacyo mbizi ese ntuzi nuko bayafotowe ariko ngarura umutima nkushyira impembera nibuka hariya mu cyakabiri nibuka yuko aho nahagaze nakoreshejwe ibintu byo gufata umuhoro kandi umuhoro wanjye nikuriye mu mifuka yanjye mu madeshi none ngo kamana nakoreshejwe iyo bizirisise yo gufata umuhoro ariko kandi nza kwibuka yuko mpindukira ntaha nabonye umuntu wari ufite desapareye gutyo agomba kuba ari we ufotoye ndatangira ndisobanura uko byagenze nkuko mbibabwiye nti iyo foto nshobora kuba narayifotowe kandi nayifotoriwe mu cyakabiri nguko uko iyo foto yangiye nabonye sangari yanjye muri icyo gihe cya jenoside nguko ukuntu nayibonye nguko ukuntu nanjye nyikeka nguko ukuntu nanjye nyihamya hanyuma se muze muri icyo gihe baje bakavuga bati ese iyi foto urayemera ni yawe byarangiye gute baje kugushinja uruhare muri genocide yakorewe abatutsi muri icyo gihe cya muri 1994 cyangwa baje kugucira urubanza birarangira ntabwo bashinje kandi nibanciriye urubanza ahubwo gusa baravuze bati uyu muntu wemera ko iyo foto ariye atarayibonye kandi kaba yemezwa n'abantu bayibonye n'abakaba yemera akaba ari mu nteko nk'umuntu waza nk'umutegetsi nk'umuyobozi agasanga mu nteko yacu hicaye umuntu uri muri komite y'inteko twavuga yuko uyu muntu tumufite dute bansaba kutazongera kugaruka mu nteko ariko ntibampagurukije narakomeje ndambara birarangira twongeye gusubira mu nteko ntabwo nongeye kwambara navuye gutyo kuba ku ntebe y'ubunyangamugayo ntiyo na n'ubu ngubu iyo foto yanjye mubona ihora ivugwa ku rwibutso rwa gisozi Kigali murakoze ni ukuvuga ngo nta muturage n'umwe uvuga ushinja ko waba yarakubonanye wenda umuhoro ugiye uwitwaje nko kuri bariyeri uzi ko byabagaho cyangwa se ngo ube wari ufite uwo muhoro wenda ugire n'icyo ukoresha nta byigize binaba nta wigize ashinja ngo agira ati namubonye ahandi nk'uko abo ngabo bavuze bati twamubonye ifoto ye ku rwibutso hari kuza n'abandi bati twamubonye yurira urugo rwa nakarusenya twamubonye se yiruka nkana umuntu twamubonye se arya inka z'abandi uya nta muntu wigeze anshinja nta n'urubanza rwigeze urubaho ngo mbe narabuburanye yenda nsinde nde cyangwa se nsindwe oya nahagurukijwe ku ntebe y'inyangamugayo gusa muze kuba iyo foto yawe yaragiye hanze muri ubwo buryo iyo myaka yose ishize 2026 irashize nizeye ngaruka byakugezeho yewe ingaruka ni nini cyane kandi ni nyinshi nene ngiye kuvuga ngo ishano ryose ariko byambira ni ishano ryose byonyine gusa kubona mbona ndebana n'umuntu gutya nari nzi yuko nta kindi ndeba uretse ifoto yanjye yo ku gisozi noneho rero no kujya muri gacaca nyuma yaho
yewe naragendaga ariko nkareba ahantu ntarebwa na rubanda nyamwishi noneho kuba najya mu isoko n'agapataro nagatumaga uyu mugore akajya kunzanira n'igipataro yambaho ndende nkayimusubiza akajya kuyindodeshereza kuvuga ngubwo nabaye imfungwa mu rugumo ariko sinavuga mu rugo naba nkabije ariko ndavuga mu murenge waruri mu mudugudu nabaye nk'imfungwa iyo ni ingaruka nari umwe mu bavandimwe mu bantu b'abakirisitu cyuko n'ubu ngubu ndi umukirisitu najya mu kiliziya mubahiriza umutekano ishizwe umutekano mu kiliziya kwicaza abantu nkamenya abantu binjiye bagomba kujya kuri uruya ruhande niho hari intebe hasigaye ibyicaro umutekano ugize ikibazo mu kiliziya avuga ati nashakaga padiri runaka namubonane nkabimutunganyiriza nkabimukorera ibintu nk'ibyo ngibyo nari nshinzwe umutekano mu kiliziya nyuma yaho abantu baje kungiraho imvugo nini cyane ku buryo bangizeho ibiganiro ndetse no mu nama za paruwasi bakajya bamvugaho ubu rero naho narahacitse ni ukuvuga ngo ndi umwe mu bacitse mu rusengero bo nuko n'ibindi byinshi cyakoze cyo burya nta wimenya kurusha abantu abantu bo bashobora kuba banziho byinshi kurusha ibyo nize urakoze muzeye ubu ngubu nk'ubu muri kano kanya tumaje kumva ubuhamya bwawe bw'ukuntu byagenze wenda dushobora no kugira abandi tuza kuvugisha ariko ku ruhande rwawe wumva ari iki wasaba nk'icyifuzo cyangwa se nko ku bantu kuko abantu babonye iyo foto isura yawe barayizi ko uri umwicanyi buriya iyo bavuze bakugaragaje nka kuriya biba bigaragaje ko wabaye Interahamwe ese ukurikije n'ingaruka byakugizeho n'igihe aho kigeze wumva ari iki wabwira abantu bakurikiye iki kiganiro bazanabyumva cyangwa se n'abantu bari mu nzego zifata ibyemezo cyangwa se n'abantu bakoresha iyo foto yehe ni ibintu bikomeye cyane kuba hari abantu bakoresha iyo foto ndetse namwe ubwanyu mwaje munyereka iyo foto numva mbabaye umutima wanjye nkumva mfite agahinda ndetse n'ushatse kumbaza iby'iyi foto numva namuhunga ntabwo mureba ko muje ubu ngubu musanze naragaruye agatima mu ntahari wundi nashoboraga kubahunga kabishwe muje hashize n'igihe nashoboraga guhunga nkajya no kwihisha kuko nari nzi yuko iyi foto yanjye ntabwo mpakana yuko jenoside itabaye sinahakana yuko abantu batisha abandi ariko noneho iyi foto yanjye irambeshyera wambazaga iby'iyo foto nkakumva nk'umushinyaguzi wo kunyega wo kuzimbura yuko ndi Interahamwe mbese ariko ubundi iki ngiki cyo kiracyakora iki ku cy'uyu nguyu cyo kitafunzwe numva mbabaye kandi mfite agahinda nicyo ngicyo nabwira umuntu unyumva
yuko ifoto yanjye yandenganyije. Akiri ndugira wabasaba iki abantu bari mu nzego? Nabasaba iki abantu bari mu nzego? Abantu bari mu nzego nyobozi cyangwa se namwe banyamakuru mushaganyira kanje mvisha umubabaro wanjye, ndumva nabari mu nzego nyobozi nta wavuga ngo ibyo ngibyo ntago twari tubize kuko byabereye muri gacaca ubuyobozi bwose burabizi, igihugu cyose kirabizi kuko ntawigeza ndiranganura ntawigeza mpumuriza. Subwo nabasaba iki? Nimundeke nkomeze nipfire cyakoze cyo washobora kundenganura ndamushimira Imana ngo imuhe umugisha. Murakoze nshuti bakunzi b'Umurava TV online. Nkuko rero twakomeje kubasezeranya no kubashakira amakuru yo ku isoko, ahangaha turi ni mu karere ka Muhanga ari ni Ruri, hanyuma umudugudu Gakombe niho turi. Rero urumva ko turi ku isoko y'amakuru, tumaje kuganira n'umusaza n'umutware wawe. Hanyuma mwashakanye kuva ryari? Kuva muri 81. Mumaranye imyaka 39. Niba nkibuka neza imibare, 39. Binavuze ko muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 94 mwari muri kumwe. Hanyuma turimo turareba ku ifoto yatubwiye imanitse ku Rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi 94 hariya ku Gisozi n'Urwibutso rwa Kigali. Hari ifoto yatwemereye ko ari iyi. Nawe wari usanzwe izi foto? Iyo foto twarayumvise ndetse byabaye ngombwa, hari n'umwana wacu w'imfura wagiyeyo kuyireba. Twavise iyo foto ko iri ku Rwibutso, umwana wacu w'imfura yagiyeyo kuyireba araza aratubwira ati ni papa uhari. Nyine byatubabaje bidutera agahinda, ariko turatuza nyine kuko nta bushobozi twari dufite, twaratuje nyine turabifata gutyo. Nta nubwo se mwigize mutekereza we namuvuge mutereka tubishyire no mu nzego zisanzwe zibanze tubabwire iki kibazo? Oya, nta kintu twabuze, twe twaratuje kubera ko tuzi ko nta kintu yakoraga, nta wundi muntu wamukurikiranye. Twebwe twaratuje ariko dukomeza kugira agahinda mu mutima, turakomereka. Nkanjye ubu ngubu twahunze nyine, njyewe ubwo yazaga gutwara ibyo nk'uko yabibabwiye nyine, njyewe nagiye ntwite mbyarira ikayenzi. Ubwo nyine turahunguka turaza, nuko nyine turakomeza turababara, tugira agahinda ko ibyo bintu byatubayeho. Ni ukuvuga nabo babimenye turi muri gacaca, tugira agahinda ku buryo abana bose bo barakomeretse, cyane cyane nk'ungo nabyariyeyo, hari ubwo bajya baza yarashatse, ahubwo ajya aza kudusura, nk'ubwa nti hari abantu baje kudusura nk'ubu ngubu we ageze ahangaha we sinzi ukuntu byagenda pe. Yahitagwa muri koma kubera ibyo bintu byabaye nyine, nuko nyine nta kundi nyine nta n'agahinda gusa mbese. Nta buyobozi mwigize mubibwira? Ntawe. Nta n'uwaje kubabwira ati turagira ngo muze musobanurire iby'uko umutware wanyu yafashe umuhoro, wenda bababwire bati yaba yarawicishije abantu cyangwa habagire n'ibindi bababwira? Ntawe. Oya, nta bandi bantu baje. Nta muri gacaca nta bandi bantu baje ahangaha. Yari inyangamugayo n'ubusanzwe. Hanyuma mama, byabagizeho izihe ngaruka nk'umuryango wanyu? Umuryango wacu byaduteye agahinda, bidutera agahinda cyane nk'ubu ngubu mwaje, iyo twaje tugira agahinda pe. Tugira agahinda, abana bakagira agahinda, bamwe bakagenda babakubita amaso bagahita bagenda. N'uriya mukobwa wacu mwasanze ahangaha, uriya nawe ni umwana wacu, urabona ko nawe yababonye nawe agahita agira agahinda. Usibye uyu musore we ndabona yihanganye, nawe
ya nawe yajyagaza yababona nawe agahita agenda twarakomeretse pe twaratukomeretse mu mutima ni ukwihangana hanyuma biragaragara ko yatubwe yatugaragarije yuko yagize ikibazo cy'uko nyine atasohoka ngaje hanze atembere yumva yisanzuye kuko yumvaga yuko hari abari bumubone nk'umwicanyi yatubwe ko hari imirimo yo muri kiriziya yahagaritse hari ingaruka byanze bikunze byagize muri uko kuguma aho ngaho kutagenda nibyo eh nibyo tubwire ikintu byagenze imibereho yanyu nibyo dukurikije nuko nkuba abana habarigaga bigaga hakurya ngaho kw'amatongo hari ubwo bigeze kutwereka igipapuro ngo gishushanyijeho papa we baraza bakitwereka nuko nyine ndavuga nti mugomba kwihangana kuri televiziyo hose tukumva ngo bamucishijeho ibyo byose amakuru twarayumvaga ariko nyine tukihangana hanyuma tubwire mu mibereho turabona hano muri mu nzu z'ibyondo mugize gute birumvikana ko niba yaranagombaga no gukora yisanzuye byaranahagaze kugeza kuri ubu ngubu icyiciro cyanyu cyangwa imibereho yanyu ihagaze gute iri mu kihe cyiciro mubayeho mute murya mute kame mu birumvikana niba atisanzura mu gushakisha imibereho kubera icyo kintu hari n'icyo bibagira hari n'ingaruka bibagira umwebwe Ngewe nkurikije uko mbizi ngewe uramona ko yaramugaye yaramugaye ntagashobora guhinga ntagashobora nta kintu ashobora gukora ibintu byose urebye ni ngewe ubikora ni ngewe ubikora ni ngewe ugerageza nk'ubu ngubu narindi ku isoko nk'ubu ngubu ngewe nkora ku isoko nk'ubu uri isoko bakampa igiceri cya 50 hanyuma ngahahira abana n'abanyeshuri bigaga nka abantu ushobora kubahirira kubarihirira nk'abagurira udukweto nk'abagurira ibikoresho ariko ubundi nkabona birananiye mbese ni mwubwo buryo ni mwubwo buryo ngiyewe mbibona mu cyiciro cya mbere dufatwa na leta bakaduha mituweli bakaduha VIP ibyo byose nyine ni ngiye ubikora akora VIP bakaduhemba ni ngiye ubikora ya hanyuma noneho nicyo wabwira abantu bakurikiye iki kiganiro ariko babonye iriya foto kintu twabwira abantu batwumva nuko twararenganye pe twararenganye turababara biratubabaza cyane ikintu twavuga nuko baturenganura byaba ngombwa iyo foto ikaba sinzi ukuntu umuntu yabivuga ntabwo nzi ukuntu yabivuga abantu nabona ibintu n'ubundi iyo foto yaragiye igera kure igera ku rwibutso ubwo urumva abantu bose barayibonye abanyamahanga barayibonye perezida wa repubulika yarayibonye numva bibaye ngombwa icyo kibazo mwazakitugerezayo tukarenganurwa bakaturenganura mwiriwe ikibazo cyawe murakoze kuba mukimbajije iriya foto bavuga ko ari ya muhire yaradutunguye yatunguye umukiriya wanjye itungura n'umuryango we n'abandi bose bamuzi gusa iriya foto bisanzwe bizwi ko ikoreshwa mu nzibutso za jenoside ikaba yerekana umuntu bavugaga ko yari ari kugira uruhare mu bikorwa bya jenoside iyo foto rero yatunguye umukiriya wanjye kubona baravuze ngo niyi kandi ntaho bahuriye umukiriya wanjye n'abandi bose nk'uko ubimbajije yayibonye mu kinyamakuru igihe na New Times aho byavugaga ko ari Muhire Ramadhan ariko mu by'ukuri atariwe nuko iyo foto umukiriya wanjye yayibonye kongeraho nuko umukiriya wanjye nyine nta kibazo abifiteho ategereje nyine ibisubizo cyangwa se iryo perereza riri gukorwa n'inzego za Zimbabwe kizagira cyo rigaragaza kandi iki gihugu turakizera urwego rw'amaperereza twizera ko ababigizemo uruhare abaribo bose ko bameze kose aho babihije hose icyo babitwaje cyose
bizarangira babiryojwe bikabera n'isomo abandi bazashaka gukoresha ibintu by'amanyanga inzira zitemewe kugira ngo basebye izina ry'umuntu cyangwa se bamwangirize igihagararo nta mpamvu. Ibi bintu bimukimara kuba obviously umuntu yarezwe genocide bavuze ko yihishe ni ibintu bibi bifite ingaruka. Gusa icyo nakubwira ni uko iperereza ryatangiye mu rwego rwa Zimbabwe hari ibimenyetso bifatika bimaze gukusangwa by'aho ifoto yavuye by'aho amafoto y'imodoka ye yavuye n'uwayatanze biracyari mu iperereza sinshobora kugira ikintu byongeraho mu gihe bikiri mu iperereza ubwo tuzategereza icyo inzego za Zimbabwe zishinzwe iperereza ryo mu gihugu no hanze zizafataho umwanzuro ndakeka ko hari n'ibindi izi nzego za Zimbabwe zishobora kuba zarakoze mu rwego rwa diplomasi ariko ibyo byose ntabwo byari byarangira kugira ngo bibe byatangazwa kubera ko ibintu bikiri mu iperereza n'ibintu bikiri muri mu nzego z'ubuyobozi batari barangiza nta kindi kintu twabivugaho gusa igihugu cya Zimbabwe cyo cyabifashe nk'ibintu bigoye nk'ibintu bishobora gushyira ubuzima bw'umuntu mu kaga cyane cyane urebye ukuntu ibyo binyamakuru byatanze iyo nkuru ari urukurikirane bikagera naho bishaka gutanga amakuru asa naho ari ay'ubutasi ubwo rero bimaze kugera muri urwo rwego mu nzego za Zimbabwe nizo zibifite mu minwe hanyuma tukaba dutegereje igisubizo cyabyo urakoze yewe ibyo byo ntabwo ari byo ntabwo yizeye akora genocide yewe usibye no gukora genocide n'ibya politike ntigeze abijyamo n'ubu ntabyabamo ayo niyo makuru mfite y'umukiriya wanjye ibyo ni ukumubeshyera ku bandi bantu bafite izindi nyungu utamenye izo ari zo ariko ibyo ndagira ngo nkubwire ko atari byo rwose ikindi cya gatatu nakongera kuvuga ko yihishe ntabwo yihishe iki gihugu gitanga ubuhungiro cyangwa guha ibyangombwa kiba kikuzi ahangaha hari inzego zishinzwe umutekano hari na ambasade y'u Rwanda kandi akora ibikorwa bizwi ni umuntu utihishe rwose n'aho atuye harazwi n'ibikorwa bye byaha bikora harazwi ntabwo yihishe rero n'amazina ye yarazwi amazina ye yakoresha mu Rwanda yakoresha nta kintu yigeze ahinduraho rero yaba ari umuntu wihisha abera yahinduye cyangwa akareba ukundi ukuntu abigenza ariko ntaba naho yihishe ni ukumubeshyera n'ibyavuzwe muri ibyo binyamakuru nyine kugira ngo amubeshyere bagaragaze ko ari umuntu wagize nabi akaba yirirwa yihisha nta kintu na kimwe yihisha arahari ama ifoto ya vuba urebye ku gihe cyangwa the new time zo mu kwezi I think no kwa gatatu nuko mpamagaye ntari mu biro ngo ngwe ngo mbisubiremo ariko ibyo binyamakuru byose byerekana ifoto ye hanyuma baranyiza bagashyiraho ifoto y'uriya musaza ufite umupanga n'inkoni iyo niyo foto ye ya vuba ni kwa santa ntabwo bibeshye yabayikuye hano ibyo byose ari umuntu wayibahaye niyo foto ye ya vuba bashyizeho kugira ngo berekane ko ari we ari uriya musaza wabireba ku gihe biriho ntabwo ari ibintu bihishe wakoze ku kibazo cyawe cyo ko ngo haba hari ababyishe inyuma ntabwo wapfa kumenya uko ibintu bimeze gusa iyi inkuru itangajwe n'ikinyamakuru nka igihe noneho kikayitangaza gifatanije n'ikinyamakuru nka The New Times dufata nk'aho ari ikinyamakuru cya guverinoma cyagombye kuba gikoramo abanyamakuru b'umwuga cyagombye kuba gifite ba editors babanza kureba inkuru bagiye gutangaza ngo barebe niba ikurikije amahame cyangwa se ubunyamwuga bw'itangazamakuru ntabwo dushidikanya ko harimo ukuboko kwa abantu bashobora kuba bitirira inzego za leta cyangwa se inzego za leta zakoreshejwe nabi no kugira ngo isura y'umukiriya wanjye babe bayangiza ibyo byo nibyo tubona
kuko iyo nkuru uko yakozwe nta nubwo ari inkuru imwe ukurikiye ku gihe na New Times ni inkuru zigera kuri eshatu igihe cyandikaga mu Kinyarwanda The New Times yo yahitaga yifatika traduiza mu Cyongereza bakageraho naho barengera umwuga w'itangazamakuru bagatangaza ibintu bimwe na bimwe batagombye gutangaza batabifitiye gihamya batabanje kwitonda bagakoresha ifoto y'umuntu iyo foto y'umuntu rwose igaragara nkaho ifite aho yafatiwe bishobora kugaragara ko ifite aho yafatiwe hanyuma barangiza bakanakomeza bakavuga ko hari abantu babajijwe abo bantu bashyiraho amazina yabo abo bantu bakompara ifoto y'umuntu itari niye twe tubona ko harimo gutakaza ubunyamwuga ku buryo bukomeye ariko tukabona nkaho ari abantu bashakaga gusiga icyasha umukiriya wanjye kugira ngo bagire yenda izindi nyungu zabo cyangwa se ubundi buryo bwabo bagerwaho ibyo ni ibintu bibaho byo gutera ubwoba abantu ugasanga umuntu araje yitwikiriye ko hari icyo ari cyo agatera ubwoba umuntu urabona icyaha cya jenoside n'icyaha cyemewe n'amahanga ni icyaha kirenga imipaka ni icyaha buri muntu wese iyo yumvishije ko umuntu ashobora kuba kiregwa biba ari ibintu ngoye icyo dukeka ni uko harimo abantu bari babyihishe inyuma kandi bari bari hano abo bantu bakaba barakoranaga n'ibyo binyamakuru abo bantu bakaba yenda bari kuba barifashije ibinyamakuru bya hano muri iki gihugu niba kuko warabonye informasiyo cyangwa bakifashisha ambasade y'u Rwanda iri muri iki gihugu hano iyo ambasade ikaba ari kwegera inzego zishinzwe umutekano bakiga kuri icyo kibazo niba koko bari bafite ibimenyetso simusiga by'uko umukiriya wanjye hari ikibazo yageze ariko igitangaje ni uko amakuru yavaga ahangaha muri iki gihugu agahita yirukanka akajya mu Rwanda akaba ariho bayatangaza ibyo ni byo bintu bya mbere byatangaje n'umukiriya wanjye bigaragaza rwose ko harimo ibintu bidasobanutse ariko ko harimo ukuboko kw'abantu bashobora kuba bari hano noneho bakaba bari biyemeje gusebya izina ry'umukiriya wanjye cyangwa se kumutera ubwoba kugeza ubu ariko nta kintu urebye byari byageraho kubera ko muri make nta cyaha yishinja nta niwe yagiriye nabi ku buryo yamukorera ibintu kariya kageni ariko uko bigenda kose inzego za hano za Zimbabwe zibirimo z'umutekano zirimo ku rwego rwo hejuru kandi turizera ko mu gihe gitaha cyavuba bamwe mu bashobora kuba baragize mu ruhare bazafatwa bakabiryozwa ikindi twakongeraho nuko nakongeraho nuko wenda ku ruhande rwanjye nuko buri kintu cyose kigira igihe cyacyo iriya foto koko wavuze ko iri mu nzibutso ikoreshwa ahantu hose kwerekana ubukana ububisha n'ububi bwa jenoside yo mu Rwanda ubu rero nk'uko wabibonye ubushize muri Amerika urupfu rwa uramwirabura rwarashwe n'abapolisi rwatumye abantu bajya mu mihanda barigaragambye berekana ko muri Amerika abapolisi badakora neza binatuma habaho impinduka bituma abapolisi na leta zo muri Amerika zifata imyanzuro ikomeye mu kugira ngo zirinde abaturage ngenda cyeka ko rero iriya foto kuva yakerekanwa ishaka kubeshyera umukiriya wanjye ahubwo yarabaye imbarutso yo kugira ngo uriya musaza nyirayo arenganurwe kuko uriya musaza mu makuru numva nuko ngo ashobora kuba yaritabaje inzego zose z'ubuyobozi ariko zikamutera utwatsi andi makuru numva nuko ngo uriya musaza atigeze agira uruhare muri jenoside akahubwo yafotowe yigendera noneho iriya foto kubera ko yari afite umupanga ikabikoreshwa mu bikorwa byo kwerekana ubukana n'ubu bwa jenoside kubera izo mpamvu rero nkaba nkeka ko iriya foto nubwo yangije isura y'umukiriya wanjye ku buryo butakabije cyane ariko nanone yabaye imbarutso yo kugira ngo
uwa musaza arenganurwe nkaba nizera ko ari urwego rw'igihugu rushinzwe kugwanya genocide SNRG nkaba nizera ko ari ibuka nkaba nizera ko ari n'inzibutso zose za genocide bagomba guhita bihotera gukuraho iriya foto y'uriya musaza mu bintu biranga cyangwa se byerekana ubukana bwa genocide kuko gukoresha iriya foto y'uriya musaza muri make no gupfobya genocide aho kugira ngo werekane ibirango ikindi nanakongeraho wenda muri rwego rw'amategeko nuko iriya foto igaragaza ko hari ibintu byinshi cyane bigomba kongera kurebwa bigasubirwamo kugerekeranye uko genocide yakozwe mu Rwanda n'abayigizemo uruhare iriya foto muri make ukuntu yakoreshejwe byerekana bidasubirwaho ko abantu benshi bashobora kuba bari kugendana umuhoro ariko batagiye gukorerwa bya genocide iriya foto yerekana ko umuntu ashobora kuba anyuze kuri bariyeri yihungira nawe afite umuhoro ariko nta ruhare afite muri genocide iriya foto kandi yerekana ku buryo budasubirwaho ko umuhoro buri muntu wese w'umunyarwanda yarawutunze uwawutunze wese ategeza gukoresha mu bikorwa bya genocide nk'uko bamwe bajya babivuga nk'uko bamwe bajya babisobanura binerekana ko abo bacuruzaga imihoro cyangwa bayigurishaga batabaga bayigurishije abantu kugira ngo bajye kwikoresha genocide ubwo rero muri make nuko mwebwe nk'abanyamakuru mwadufasha noneho kibazo cy'uno musaza kikagera ku nzego zibishinzwe abansaba n'abanyarwanda bose n'abandi bose bazumva ikiganiro n'abanyamahanga ko bazasaba leta kugira ngo cyangwa ahantu hose rafatire kugira ngo bayikureho kuko ikigaragaza nta kindi ni ugupfobya genocide ntabwo ari ukwerekana uko yakozwe uriya musaza akarenganurwa agasabirwa imbabazi aho agahabwa n'indishyi z'akababaro kubera ko ifoto ye isura ye n'iy'umuryango we byangijwe igihe cy'imyaka irenga 26 murakoze